Dorunganzi satana aratwugarije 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 arashinga ibirindiro hirya no hino ubuzima bw'abantu amaze kubufunga kuko azineza ko turi hafi gutaha mbese umwana w'umuntu nagaruka ku isi azasanga tugishikamye mu kuri iyi minsi iheruka iratunaniza irakamura abera n'abirabura abatunze abakungu n'aboroje abatindi nyakujya barabishwe mwe mwiteze ikibiri inyuma mwe mwiteze ikibiri inyuma abahinzi nabo ntibiboroheye ntibiboroheye barahinga imisozi bakararika umusaruro wabo bajyana agatebo nuko ingemeri zikaza zihenze ubwonko bw'abantu buburabira abantu bizi imibare Imibare ni somo rikomeye abanyabwenge ni mwiga imibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge yakuye ikuzimu magana atandatu na mirongo itandatu na gatandatu nawo n'umubare nimumusabe yoroshe imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare abatavuga rumwe niyo nyamaswa bazatsindwa n'isomo ry'imibare imibare ni isomo rikomeye abanyabwenge ni mwiga imibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo afite ubwenge yakuye ikuzimu magana atandatu na mirongo itandatu na gatandatu nawo n'umubare nimumusabe yoroshe imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare abatavuga rumwe niyo nyamaswa bazatsindwa n'isomo ry'imibare ubukene si uko isi yabaye ntoya urukundo rwimukiye imibare ubukene ntibushobora gucika keretse isi ntiyoroshye imibare imana nayo ifite umubare amategeko cumi n'umubare karindwi n'umubare w'isumba byose gatandatu ihagarariye satani umubare niwuzarangiza isi hitamo yesu bave mu bakiranutsi umubare niwuzarangiza isi hitamo yesu bave mu bakiranutsi uhisemo hitamo yesu bave mu bakiranutsi uhisemo niwuzarangiza isi hitamo yesu bave mu bakiranutsi uhisemo umubare niwuzarangiza isi hitamo yesu bave mu bakiranutsi uhisemo umubare niwuzarangiza isi hitamo yesu bave mu bakiranutsi umubare niwuzarangiza isi hitamo yesu bave mu bakiranutsi